Ok. Mureba ku kavidewo kari aho hejuru. Comment vous sentez-vous pour aller au podium là? Kubera iki? Vous êtes déjà prêt pour le stade là? Inkuru zisenya n'izisebanya arizo zigira umwanya muremure no kuhurura. Ngo gahambirwa mwe. Concert Bruce Melody yakoze ntago mwayibonye. Kinyusi alikuwa na peperusha bendera iburayi ari kuririmba yandirimba bayita gute. Comment vous sentez-vous pour aller au podium? Ntabwo mwabibonye. Ko ntigeze mbona mumanika igitaramo yakoze n'amakonsere yakoze mukaba mwahurujwe n'aka interview yakoze. Inarumbwa ari interview. Niwe muhanzi wenyine mubonye ucecetse akanga kugira ikintu avuga imbere y'itangazamakuru. Nugabire mubibonye. Muramusetse ntimushaka kureba ibikorwa. Kuki mudaye mureba ibikorwa by'umuntu mukare abantu yakotoye gusa? Muzi impamvu mbirinda. Nuko nzi ko nta keza kanyu muba mutegereje umuntu nta handi. Umuntu uwo ari we wese. Reka mbabwize ukuri, ikiremwa muntu turi babi kugeza naho aya masaha nababwize ukuri. Reba ukuntu aya masaha mwirirwa inyuma ya perezida mwese mubyina ko mumukunda. Aya masaha aramutse akotoye nimwe bantu ba mbere mushobora kumusenya. Nimwe bantu ba mbere mwahaguruka hanga mukamuhinduka nk'icyo munda ntimushobotse. Ngo gahamba mwe nyuma yuko mumaze kureba ibintu Bruce Melody nyuma yo gukunda indirimbo ye aya masaha bira bintu byose yakoze aya masaha muraje hano mutangiye kumwesura ngo ntabwo yatanze interview mu mugize ngo kutiga biragatsindwa. Kibaye ikibazo cy'amashuri. Muri mwebwe wajya gusangira ingegera ziri kuvuga ibi bintu nta n'umwe. Nta n'umwe ugirana na passport. Nta n'umwe ugirana na passport muri mwe. Ukajya kubona umuntu nka Didimani hano yasaze yakwenkwenutse ntabwo arakandagiza ikirenge cye mu kibuga cy'indege. Uretse kuhanyura agiye hari mu kajagari cyangwa agiye i Kanombe kunywa amata ndi munsi y'ikigo cy'abasirikare. Ntabwo arakandagiza ikirenge cye mu kibuga cy'indege. Akaza ngaho agafata ku musore utakigenda muri ugenda muri business class. Iyo bavuze business class ntabwo Didimani ayizi. Melody aho aya masaha adashobora kugenda cyangwa n'undi muhanzi nkawe adashobora kujya muri ibyo bihugu ngo agende comme simple individu ngo agere atagiye muri business card ntabwo akigenda muri ntuza muri leg babyita gute harya warangiza ukaza hano ukaza kuvuga ngo nee ngo kutiga biragatsindwa woho wize byakugejeje kuki woho wize byakugejeje kuki uretse kwirwa uri mu nzu ya Landlord ntuba mu nzu ya Chambrette ukava mu nzu ya Chambrette ukajya ku mujene utakigenda muri economy ugenda muri business class ukazanga ukamwitunira ngo kutiga biragatsindwa bigwa rye gusa amashuri yawe yakumariye iki wowe wize urihe wowe wize uramutse ugeze imbere y'itangazo bakurya barakuzi muzanire Rosine nzanira nshuti Didimani nzanira mugenzi wawe nshuti kutiga biragatsindwa muri injiji cyane kurusha so rekaze mwizanire niko this is disgusting. Ejo bundi Mutasi Jolly yagiye muri Oxford sinigeze mbona hano hari umuntu ufata umwanya ngo ya appreciating cyangwa avuge kuri speech Mutasi Jolly yakoze kuki muvuga ku bibi gusa twakoze space twa appreciating ibyo ura mwana yakoze kuki muvuga ku bantu kujya kuri ibi byamabare byacu muvuga kuri negativity cyangwa ahantu banyereye cyangwa mugashaka ibitagenda kabaryo mushaka kuzamura ko muta appreciating ibikorwa byiza bakoze ntago murebe urugendo rw'uyu musore azungurutse my friend uyu muri iyi minsi kinyusi ari byo ntemeranya nawe bitewe na Shondoroketa ibingibi ntago nshobora kubinyura ruhande kubera Shondoroketa ariko dusubire inyuma turebe ibikorwa Bruce Melody murebe niwe muntu bazunguruka full time. Ameze nk'umuntu uri ku rugamba. Muri full time muri campaign niwe muntu uri kuririmba ahantu hose. Ibyo ngibyo bivuyemo bifatanyije n'ibindi bibooking n'indi bantu uzafite yurinde yagiye i Burayi amasaha turi kuvugana Bruce Melody yagarutse i Kigali. Munyaka ni umukozi. Cyo twemerera ibikorwa by'abantu. Warangiza ukaza hano ibyo byose ntabwo uri kubireba ntabwo ushobora kubya appreciatinga ntabwo uri kureba urugendo umusore yafashe ngo ajye mu Bubiligi urebe ibiko konsere yakoze n'ukuntu yasusurikije abantu wowe ukaza aha ngaha ngo kutiga biragatsindwa cyecoco gusa.
Urumva ari wowe wize. So ese kara ka video kari hehe kamanze ngashake uyu munsi kabesura ntabwo biza kuyigira ntabwo turasesengura Bruce Melody nuko atazi igifaransa harya wovuge isuko avuga indimi zingahe ninde dufite abantu bagifite ubukoroni mu mutwe kamaze zana uyu mutipe didi mani ubutegura mix ubutegura mixing ubutegura mixing yaje manzi nzane uyu mukobwa aze hano aha ndebera nshuti wa nshuti ndagusabye ndabizi ushobora kuba winjiye muri anonymous nguyu no hano gatongira ikintu nkwibariza urifata ati kutiga biragatsindwa ngo ngwino umbwire ukuntu kutiga biragatsindwa nguyu no gato Rosie Didi mani. Yes, Godfather. Kubera iki muta appreciating nshuti mbabare ruzamuke ndagusabye. Ese tuzakora iki? Ntabwo nzabemerera. Ntabwo tugomba reka. Bruce Melody aravuga neza ati shondoruketa yagutamitse. Ntabwo Bruce Melody nta uretse gato ntabwo ashobotse. Ntabwo ashobotse nibyo ariko ndashaka Rosine ansobanurire nawe munsobanurire Rosine hano yanditse ngo yafashe video cyangwa nibeshye ntabwo ariwe yafashe video y'uwitwa Bruce Melody agira atya ati kutiga biragatsindwa niko nshuti kutiga biragatsindwa uyu mugabo cyangwa uyu musore ariko ni umugabo si n'umusore iyo muvuze kwiga cyangwa mugashaka kwiga ni iki definisiyo yo kwiga ni iki uriya musore twaba twumvise avuga icyongereza kankubaza ikintu kimwe Rihanna agiye mu Bufaransa ejo bundi baramubajije ngo nirihe jambo ni uzi igifaransa aravuga ati nzi ijambo rimwe ni wi ayo gadifareka nkwereke uretse gato Rihanna mugere muri interview ye baramubwiye Rihanna do you speak yaramubajije ngo do you speak french imbere babere kumaze mu interview banyamakuru Rihanna je t'aime beaucoup bra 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 noneho umwe araza mu cyongereza bwa Rihanna do you speak french aramubwira ngo I know one word oui Rihanna azi ijambo rimwe ni oui mwantashima mwe Bruce Melody ntabwo ngenda ahangaha Bruce Melody urabizi ko ntamwemera ariko nemera ibikorwa Bruce Melody murebe tuwa amaze nk'iminsi mu kwamamaza umukandida wa RPF Melody reba amabukinga afite yo kujya mu Bubiligi akarema agakora konseri yazikoze neza yitabira ibikorwa byo kwamamaza umukandida mu Burayi aririmbira andi mama video turayabona ko mutigeze mubipostinga mukaza muri negativity mu postinga ngo ntabwo yavuze
kuki mureba muri negativity gusa Rosine wiseka nema ngo amagaye hano kuki tutaye tushima ngo turebe ibintu umuntu yakoze byiza tukareba muri negativity gusa washingiye kuki uvuga ngo kutigabira gatsindwa nari hana ntabwo yize iya ni interview n'interview ngufi yabayeho mu gihugu ariko reka nkubwire n'abanyamakuru hari igihe tuba tutari tayari ehe ubundi ujya ku interview umuntu utamwizeho gute ehe harahandi hari ugeze abona afite France cyangwa nuko yarashatse kumufatiranye tubonye Bruce Mordire ka tumuvugije iyo undi giye gukoresha umuntu interview urumva ugomba kumenya uyu muntu ndamubaza iki urumva uyu muntu azguho ibiki ukwako ntago wakoresha umuntu interview utamuzi icyambere ubugomba kubanza kwanza aho gasanga umunyamakuru nawe ubwe ntabwo abanje kureba nimba umurage kuvugisha z'igifaransa cyane ni interview ugeza kora mu gifaransa amutunze mikorofone na kamera gusa bara ntahabunyamwuga ba burimo ku munyamakuru Bruce Melody kwa gutanga interview to kuvuga ko ngo tazi igifaransa nabonye ari nabavuga ngo yize ngo muri francophonie oya nta gifaransa Bruce Melody azi nange igifaransa cyanjye nshobora gusaba ibiryo ko nago narenza ariko nakubeshye itangazo makuru abantu tuyikora kereka nimbure no yari wa YouTube ariko undi yakubaye avuga ati Bruce Melody ubundi ndamubaza muri France iki cyangwa ngo n'umukoresha interview z'icyongereza okay urakoze cyane rozifungura mike yawe ntabwo ibitaramo Bruce Melody yakoze wabibonye ibijyanye n'iki bibijyanye n'ira tuwa yarari yihe yeje bundi se izi konsatira hari ibingi ntabwo yaragiye gusura ingagi zo mu Bubiligi yaragiye araririmba yaragiye no muri campaign araririmba twabonye ari muri campaign yabaye kasa mutwe ntabwo wabibonye ariko ndabagira mbasaba akantu kamwe hano mwe guhuza ibintu bya campaign no kuba ibitrete kwa Bruce Melody nimubihuza ntabwo tuza kubihuza so rero ku gihe cyo navuga muri make ya kutiga bisobanuye iki kutiga igifaransa kutiga igiswahili mwebwe nimufate concept na narrative zinakoresheje ndende criva kubaza umuntu ntanavuge excuse me cyangwa excuse moi sibyo ntago nzi igifaransa sibyo muri discipline ya kinyarwanda kukubaza ngo yego dufata ku cyo sinze space ugahita umanura ntahantu wabutandukaniye na Bruce Melody turimo turareba icyo bita communication skills zo kubazwa instead of responding to what you've been asking cyangwa se kukoelaborating the fact that you don't know anything you know nothing in French it's common nange uri kuvuga I don't know French ariko ntago wambaza ikintu ngo mite ngenda nk'umuntu w'umufigira buri ababyita kuba bogus kuba indiscipline ntabwo birari ibintu by'umuco wa kinyarwanda ku mpamvu ebyiri zitandukanye if I will Bruce Melody himself nari guhagarara nkamubwira ati excuse moi sibyo kuko ugiye ku kibuga cy'indege byanze bikunze ugomba kumenya utuntu twibanze please ukamenya ukuntu bayivuga excuse moi pardon merci ukabimenya nyine kubivuga uri kubyumva ku buryo umuntu atazakubaza ati urashaka ibiryo uvuge ngo wi kandi ugomba kuvuga no noneho nk'umuntu uvuyaje nkuriya rero wagiye kure ku represent igihugu nk'ibyo bintu mwagiye mu decriva hejuru bitandukanye ntabwo ari umuntu wo kubazwa ngo agende nk'injiji ndabigusubiriramo nk'injiji biriya ni ubujiji yagombaga kugira unless nimba uriya muntu avuga ibintu benda mu buzima busanzwe avuga ibintu bipfuye amaso hari abantu bakora contents ntabwo abantu bose bakwiriye gusubizwa nimba uriya muntu wenda afite YouTube video contents ziri cringe cyangwa se ziri work ntabwo yagombaga kumusubiza ariko kuvuga ngo umuntu nganyuzeho afite micro ari mu kazi kiwe nawe uri mu kazi kawe warakubajije bintu umwana babwije ukuri sinabyumvishije nanjye wavuze ngo kutiga biragatsindwa njyewe narebye body language yo kubazwa ukigira nk'aho utumvishije ntunagaragaze uko byibuza ngo ube mu busitari bwawe ngo unagaragaze kuri n'umuntu uri humble sibyo
ikindi kintu cya kabiri nta muntu wandi kwisobanuraho kutiga biragatsindwa kutiga igifaransa kutiga igiswahili kutiga igikiratini kutiga ikindi kintu cyose ni description ni narrative iyo iri mu bintu byinshi cyane nasobanura ndamutse mfite umwanya uhagije ariko atari uyu nguyu so ni ibintu nasubiramo kutiga biragatsindwa kutiga birakanyagwa zigahera so Bruce Melody nk'umuntu w'umuhanga w'umuntu w'umuhanzi ariko ngiye kusayidanye ntago ari umuhanga ndabivuga nyine nta mazi nzanira niba inayanzanira yihorere agomba kuba azi communication skills zo kuinteractinga n'abafana be bari ahantu hagiye hatandukanye atazisanga mu Budage cyangwa se muri Espagne agasanga y'abanyamakuru bavuga icyesipanyol bakamubaza ngo hola akavuga akagenda kuriya kandi nyamara agomba kuvuga ati excuse me I don't speak Spanish no mushaka umuntu uzi Spanish cyangwa se nanyenza n'umuntu nsemurira afite amafaranga afite management team biriya rero n'ibyo bitwa ubujiji kutamenya the next move kutamenya the next move nk'ubu ngubu kambaza nkaza nkavuga ngo no ngo suje ngo je suis désolé ngo naje ngo Bruce Melody nyine ngo nambwa no nukamenya gusobanura ibintu bibiri inyuma nicyo ngicyo navuga urakoze ntabwo nemeranya nawe totari ijana ku ijana ahubwo birenze no kuba ku ijana ku ijana kuba ntemeranya nawe wavuze ko utamwemera wakoresheje amaranga mutima ntabwo nanjye Bruce Melody ntabwo mvuga ko mwemera ntabwo mwemera kuba ntemera nemera ibikorwa bye ariko umuntu afite ubuntu atemeramo umuntu reka ngaruke gatoya rero uti wacekinze cyangwa warebye body language sikumbwiye kinyusi hano ndabona yabahaye peace ni wavuze ko arebye body language ntabwo yabasuzuguye yamubajije nk'umuhanzi ibintu bisanzwe tubibona ku bantu benshi amugezeho yamuhaye peace muze kureba iyo video urimo kumva amuhaye peace urwego rwo kwica bugufi ntabwo yamweretse ko ari igitangaza cyangwa amusuzugure abandi bona amakamera barayamena tugaragaze kubyumvikana ntabwo Bruce Melody yigeze amusuzugura uti yasuzuguye abafana turi kumwe rya ni itangazamakuru impamvu ndibuze kugaruka kuri community yacu natwe especially nk'aba influencer nk'amwe ntabwo kari akantu bari kugakata kuriya mbabarire ngo none ubushake bwawe ariko mwe gutana mukunda nuko nagiye buri abira bintu ari yo biza kuba byabaye kuri shondo roketa ntabwo ari kunkira so tugaruke gatuya rero ngumvije kuri iki kintu shuti uti kutiga biragatsindwa indimi uvuga nizingahe ntabwo kwiga ari ukuvuga indimi gusa ntabwo kwiga ari ukuvuga indimi gusa uti Bruce Melody nk'umuntu yakabaye yiadapta mu ndimi zose ntabwo ntekereza ko Bruce Melody ijambo désolé yananirwa kurivuga n'utaragandagiye mu ishuri ibyo ngibyo ntabwo ananirwa kubivuga especially nk'umuntu byonyine n'umuntu wa accessing internet ntabwo ibyo ngibyo yananirwa kubikora ariko hariya imyitwarire ya Bruce Melody n'iyi video uko yabikoze no kuba yacecetse guceceka kwe harimo uburyo bubiri yacecetse iyo aza kuba ntabwo byabunaniye no kuba ashobora kumuresponinga mu cyongereza akavuga ngo I don't understand or I don't speak French ntakosa ririmo nta n'igisebo cyari kuba kirimo ariko maybe kuba wenda atari afite umwanya wa interview agaceceka si wo wa mbere ubikoze n'ahantu hose nawe aya masaha nshuti uramutse umuntu agutunze kamera akaza kukubaza ibibazo nta gahunda afitanye nawe sometimes nk'abahanzi baba bakenewe ahantu hose abenshi barabamifiye kandi turabibona iyi video nta kosa ririmo ahubwo ko dufite audience tukaza ngaha dufite ukuntu abastare bacu tujye tubatemera hitaka nta cyeza tubona dukunda kuvuga kuri negativity gusa ntekereza ko ari byo byabaye kuri iyi video ya Bruce Melody ukagaragaza ko impamvu atige zasubizura umunyamakuru nuko atazi ururimi oya ariko ubuki nk'umuntu ukenewe nako nk'umustare kuriya ni uburenganzira bwo gukora mu rurimi ari comfortable muri rwo kandi ibintu bikagenda neza ariko karaga no kuvuga ngo kutiga biragatsindwa cyangwa abantu bakumva ko Bruce Melody atatanzira interview ko atavuga igifaransa nta ni uburenganzira bw'umuhanzi naguhaye urugero abanyamerika se ntibagira hari bagakora ama interview kandi ntibayakore mu gihe ntabwo ururimi kutamenya ururimi ntabwo ibyo ngibyo bigize umuntu injiji my friend kubera iki mwumva ko kutamenya indimi izi ngizi bazi bakoroniza ese kambazi
ntago mu bushinwa bakora indege si igihugu kigeze kure izo ndimi izindi mwagize izubwenge izindi mwagize izubumenyi umuntu uziza gahinduka umunyabwenge ibi ngi byamaze gukoroneza abanyafurika kuki mwumva ku muntu kuba azindimi ibyo ngi byubigize umuhanga n'umunyabwenge ntabwo ariko biri mbwira umuntu wakoresheje kuba zindimi ibyo ngi byo bikazamura icyogajuru ninde abanyafurika ndavuga tutuye muri Swiss muri Russia nibi bihugu bindi byose bakoresha indimi z'amahanga sibageze kure ibi bintu umbabarire nshuti kubivuga natanze urugero utarahagira kambisubiremo kubona umuntu ushobora kuzanga ugafata Bruce Melody wamaze kurenga urwego rwo kugenda muri economy ugenda muri business class ukamufata no ukamugira injiji ukajya gusanga umuntu ari umugizi injiji nta nubwo arakandagira nta na passport afite uretse no kubashobora gusohoka mu gihugu nta nubwo na province zose arazigeramo ntabwo aragira ububasha bwo kugera muri province z'igihugu nk'u Rwanda ariko agafata umuntu ujya mu gihugu ategerejwe n'abamufata wewe ugera hari ugataga taxi ujya hariya akagenda muri business agera ahantu abantu bose bifuza ifoto ugafata umuntu ukamwita injiji Godfather, sorry to cut you in. The problem is utaza kumvugira amagambo kunshira amagambo mu kanwa sibyo utaza kunshira amagambo mu kanwa navuze ngo ni ubujiji nakubwiye ufite narratives zo gushaka kungira umunyamakosa ko nasobanuye ibintu nagusobanuye mu bintu navuze mu kanya kashize ariko ntago navuze ko Bruce Melody ari injiji nabankoze n'amakosa it even goes against like constitution of the Republic of Rwanda kwita umuntu publicly injiji urikumva ndabizi rero I'm aware of that I can never do that I'm not that dumb urikumva so the problem ndi kugerageza hanga kugira ngo wewe n'abagenzi bawe bafite imyumvire nk'iyo ngiyo mu byumve ntabwo ururimi abantu baranga mufite mufate note kano kantu ndibaza mutakazi ntabwo ururimi rusobanuye yuko uzi ubwenge ariko ibyo bintu bikora ku bantu native speakers gusa ntabwo kuba mvuga ikinyarwanda bingira umuhanga mu bijyanye n'ikinyarwanda kuko ndi umu native speaker ariko there is no way wavuga icyongereza cyangwa igifaransa utari umu native speaker uri umunyarwanda ukavuga icyongereza utarasomye utaragiye kwiga ku ishuri ryiza kujya ku ishuri no kwiga ni ibintu bibiri bitandukanye which is byo namfite akanya nabwo asobanurira kujya ku ishuri ni ukwatendinga ishuri ukava mu wa mbere ufite amanota 45 ari zino sisiteme zo muri Afurika twigamo umwana w'amanota 45 akimuka umwana w'amanota 50 akimuka no kujya ku ishuri no kwiga ni ibintu bibiri bitandukanye so rero nimba ndi kugerageza kugusobanurira ko udashobora kuvuga icyongereza utarize ari nabyo bintu bibaho udashobora kuvuga ikinyarwanda utarize ni bya bindi bisobanurira narrative ivuga ko kutiga biragatsindwa apana kujya ku ishuri Bruce Melody yagiye ku ishuri ntabwo yagiye kwiga urumva nicyo kintu cyo navuga muri kano kanya kujya ku ishuri no kwiga ni ibintu bitandukanye ikindi ntabwo kuvuga ururimi neza nawe maze igihe kirekire muri industry ariko ntabwo wigeze wiga nawe rero ukaze nkubwira impamvu ngeze ko ndi nimbwa ngiye ndinjije ndi nimbwa uretse gato nkubwire impamvu ni iyi byonyine mbere y'uko ukotingira video kanayijajinga ntabwo wigeze ufata mwanya wawe ngo utekereze uvuge ngo yari mu yihe eta n'ubundi ni ikosa nta munyamakuru wemerewe gukoresha umuhanzi interview mbere y'uko ajya kuri stage barategereza uzitegereza urebe urategereza umuhanzi akava kuri stage ukamukoresha interview niba turi kubyitegereza hariya neza Bruce Melody nibwo arakigera yagombye yaragiye kujya kuri stage urimo kumva ikintu ni icya mbere ikindi cya kabiri ndi gukotinga by the way ndi gukotinga ibintu ahangaha ndashaka kugira ngo byumve so ni ukuvuga ngo Bruce Melody hariya yaragiye kujya kuri stage ntabwo byemewe ko uhereza umunyamakuru umunyamakuru uri professional cyangwa utari iriya koshodera fure nabonye sene no mu Faransa uriya mwimukira uriya sans papier ashobora kujya imbere ya Bruce Melody amubaze nta muhanzi uvuga atarajya kuri stage ari kuvuga ikizi aribwo ntabwo byemewe umuhanzi yavuye kuri stage abantu baramutegereza agatanga interview uriya muntu twabonye ko ya approaches Bruce Melody ariwe ari kujya kuri stage nibwo aracyagira murabibona ko aribwo kwakora umuntu abagiye kujya kuri stage sase byonyine ryo ni ikosa rya mbere uriya munyamakuru yakoze tugarutse gato Bruce Melody nk'umuhanzi mugomba kubya understanding ntabwo Bruce Melody akora umuntu ukeneye kuvuga indimi ni uyu nguyu umu interpreter n'umunyamakuru
hagujye Bruce Melody ari byakora Bruce Melody yamamaye se yararimbye mu gifaransa baramanyamakuru bagiye kumwa approaching yararimbye hari ndirimbo zo mu gifaransa si azi yaririmbye no akazi ka Bruce Melody ni ukuririmba ntabwo ari kwiga indimi urimo kumva ntabwo YouTube channel igende kugira za miliyoni ari uko izo ndirimbo ziri muri byo birimi no umunya byonyine umuziki n'ururimi rwarwo n'ururimi rwumva na buri wese uwumva ndirimbo se zigi Spanish uko muzikora mu kazi downloading cyangwa inzuru mwumva ibyo baririmba umuziki n'ururimi ku giti cyarwo so rero ngarutse hangaha kritika especially tugakritika nk'atu hano muri mu rugo ntabwo bikwiye ntabujije burimo hariya the guy is a professional abandi bose nk'abazi tugira bandi urukunyumva ntabwo Bruce Melody ntakosa ririmo ntabujije burimo nta nagasuzuguro karimo nk'uko uri kubisobanura nta gasuzuguro namba ibingi bitubyumva uko yakoze ibyo yagombaga gukora yitwaye neza nk'umuntu waciye bugufi yamuhaye peace ariko amuburira umwanya kuko ntabwo umunyamakuru atanga interview imbere umunyamuziki ntabwo atanga interview imbere ya stage urukumva so rero kila kintu cyo kubifata ukavuga ko yagiye mu ishuri akajya mu ishuri ariko ntiyige ibingibi ndavuga ko uri kubikorana amarangamutima no kubuta mwiyumvamo urimo kumva so ibyo uramutipe yakoze rero nta gasuzuguro karimo nta n'ubumenyi bukeya burimo ahubwo abikoze as a professional are we together njye niko ndikubivuga niko ndikubyumva hanyuma tujye dufata n'umwanya niba twashyize akavideo nka kariya kari negative cyangwa tubona ubwo uvuza ukanda umuntu ijisho tujye twibuka no gushyiraho no kwapreciating ibikorwa bakoze bagezeyo ibi ngibi ndabivuga niba mwibuka The Ben yagiye mu ntuza muri mu Burundi ntabwo twigeze tubona hari umu influencer wigeza postinga uburyo The Ben ya performance n'ukuntu abantu bari bamwishimiye twabonye iby'ubujura bwa telefone bivugwa pwepwe icyumweru kirenga nta hantu nigeze mbona bandika uburyo igitaramo cya The Ben cyagenze neza kandi abarundi biyambuye imyenda bitewe n'urukundo bagirira The Ben turi kujyana so dufite omuze cyangwa dufite ingeso yo kuvuga ku bibi cyane tukabitiza umurindi kuvuga kurusha kureka kuvuga ibyiza ntabwo ndi kuvuga wowe wenyine kuko nujya kwitegereza kuri Instagram ibintu bari gukorera Bruce Melody bari kumubaga bufuni na buhoro kubera kano kantu ariko ntekereza ko iyi mentality igomba kutuvamo tukamenya kwa appreciating ibingibi bivuze gutya ntabwo ntunatekereza nuko ari we mbonye hafi kandi nzi ko wanariza ariko ntabyakozwe abantu benshi badumba bapostinze abo bita bakabose bapostinze kutiga ntabwo ari wowe ariko nuko ari we mbonye hafi soza rero ibingibi niba mubyibuka dukora space ejo bundi ntekereza ko kuko communities tugomba kuva muri negativity tugatangira kwa appreciating iby'abantu bacu bakora especially iyo bagiye hanze ibingibi byabaye kuri The Ben ejo bundi bavuga ku negativity gusa murabibona ejo bundi umwana bita Mutesi Jolly yagiye muri Oxford hano dufite abantu bazi kuvuga ibibi ikiza cyaza bakaruca bakarumira ntabwo twigeze tubona hari umuntu uvuga kuri uretse space twakoze no twapreciating ibintu Mutesi Jolly yakoze ntabwo twigeze tubona speech nziza Mutesi Jolly yakoze ariko iyaza gukotora muri zira speech yakoze imbere y'abanyamahanga imbere y'isi nzima imbere y'abantu nka Raila Odinga uretse ambasaderi wo mu Bwongereza no twabonye yapreciating ibyo Mutesi Jolly yakoze nta wundi muntu twigeze tubibona twari dutegereje ko Mutesi Jolly akotora n'uyu munsi yabikiri inkuru yaza kuba kuki tudashima tukanenga kuki turi ingayi kuki muri twe mu maraso yacu hatabamo kuvuga ibyiza ngo tukavuga ibibi gusa twaravumwe so Rosine rero ntabwo rero navugaga my brother ndabizi wanabikoze kuri unatwika ariko I think ko we need kumva ko ibyo tutabasha gukora niba tubonye umuntu ntituri umuntu kuko nk'uko wari wivuze uravuga ati n'ubundi ntabwo umwemera so tukumva ko tugomba kwapreciatinga ibintu by'umuntu nitwa appreciatinga umuntu ngiyewe murabizi muri Melody twaresuranye sinumvikana rero ko ari byinshi ntemera ariko yakoze ibintu bizima ndabikunda kandabishima kandabisupportinga yakora n'ibibi nabyo nkabinenga urimo kumva ntihitaye ko Bruce Melody kuba adashoboye ntibivuze ko adashobotse ntibivuze ko adashoboye so on that vraiment kuri kara ka video ndagira ngo abantu mugaca amazi nta kintu kirimo nta myitwarire mibi irimo Melody yitwaye neza reka n'abandi bavuge aha fata ijambo niko bimeze Rosine ahubwo kari akantu nk'umuntu w'umutaramu ugasibe
Man, oh yeah, I say brown space, brown envelope space. Brown envelope, I hope you get it. No, I'm saying a brown envelope. You need to be in them. Oh, when you're in the now, Vogan in Jamu canwa, eh? Would you give a missing Mitch? Ego did the Magavog. What do you mean, whatever you miss weekend? How was your Wombe? No, go ahead, the Fungura Mike of you. No, you must be no, Fungura Mike. What do you mean? Muminsi wiki, what do you mean? Sasizo urumva iyo mvuze ngo a brown envelope ni n'akuru nyuma afata amafaranga agashira mu envelope kaki agahereza mugenzi we nyine tu none nakombye ati ngaho gende ubabwiresha gende ubamibire. So what do you mean? Ushatse kuvuga iki? Idiomically the brown envelope ni ruswa muri magambo make. So what do you mean ko gende umuryo wa ruswa? Like wakuzwa Vuga Chris, vuga. No, uburetse gato, ntabwo nkurekura. Uburetse gato. Uravuze ngo ngiye ndi umukanda nzugi ndi gikoresho. Nikuvuze? Like when you every single move you make here is magic. One day you are supporting the manager, another time you are with the umuhanzi. I don't know yo nkubona nyine mbono canganye tu kuri side yanjye, which is ibintu bitandeba the same way nibyo uriya yakora yagenda hari akarwana yagira gute. I am supporting. Kana gakoresha abanyamakuru ibyo narabivuze sinigeze bicuruhande ntabwo kavuga ati nange ibikorwa byawe ukora reka guhindanya izina rya mugenzi wawe ibyo narabivuze reka ibyo bintu nibo bikora Melody ajya muri Amerika igenda musenyaga ajya muri Amerika ni mu bantu hano basapotinze iratuwaze bira bitaramo yarafite muri Amerika ntabwo ngiye ngira indime byiri na sapotinze da Ben tutu ibintu byose byo nkora yewe supporting ibikorwa byiza nkange kibi. Then I'm going to go to Changa. I am a Samiro, I am a cosmic in Amisura. The Bena cosmic good in Haravin with Tarango with the Navivuga, Rumokumva, Yena to Tingira, Hana management in Gira, Rumokunva, Niam Havu Girandi, Shono Ketaquera, Jugusen, Musiki, Jisco Judi, Vinagaragara. Now we didn't give that to Macquarie because of Giza, Naravuz and Moshono Ketakana Music on Amemera. Naravuze ngo ibi bintu yakoreye Melody akamuhuza na Shaggy akaba ashobora kwisanga muri ara ma interview kuri zira radio zo muri Amerika kuva Shondoroketa namumenya aka kanura kamushimiye aho ngaho mwaravuze ngo nishuwe nta gushondoketa yanyishura kuko nza mabiye urimo kunyumva. So aha ngaha nshuti sinzi impamvu ibintu byose muhita mubyumva mukuva ko umuntu adashobora kwifatira genda usome bayo yanjye I serve no master ndigenga aha ngaha bizagufasha kumva ko igi umuntu ashobora gukora ibintu nkawe kugitike nkuko abyumva nta kibazo mfitanye na Shondoroketa fanawe na mabiye yo kugenda iyo tuvuze uyu mugabo hari ibintu byinshi Gayele yafashe umutipe urya ngo ndaza kureba izina ry'ahantu ryanditse baragenda bajya ejo bundi bajya muri ntuza bajya rusaka ngo bagiye kugura ngo imirima muri ni muri Zambia harya bajya rusaka agezeyo ibyari bajyanye barabireka baragenda bajya gufata twana twuduko bajya kurya matrisamu harimo akana ka ambassadeur ibingibi ntabwo nareka kubivuga reka kuza uratuma avuga nibyo ntagombaga kuvuga. So rero ibyo ngibyo umuntu nkuwa ngo kuzana ga pretending akigira umuntu mwiza ntabwo nareka kubushumika nzavuga ayo mabi yashondoroketa nubwo mabwira akazanga hagayere gayere yabaye gayere yafashe umugabo bafite umugabo aragenda bajya kurya abana babishyura amadolari 500,000 ibyo sinareka kubivuga kuko ntabwo bikwiye reka kuza kuvuga ngo motiva urubyiruko I'm telling you ndikubwira ukuri nibivuga ko umotiva urubyiruko urimo kunyumva nani Rosine nibivuga ko umotiva urubyiruko ukigira ngo coach reka kubivuga mu magambo n'imbere y'amakamera bishyene mu bikorwa wowe urajya Zambia ukajya ngo ugiye guhimirimo yo guhingura usenda ukajya kurongora abantu kaba amadolari 500 mukajya mu byumba muri bane ibingibi kubivuga nzabivuga turi kumwe Bruce Melody nakora ibigize ubugo rye nzabivuga debe nakora ubugo rye nzabuvuga niba ari kubaka societe bariya nabantu bafite izina rinini niba amaze gufata izina ugafata ibihumbi birenga ijana by'urubyiruko bikagukurikira bikagira muri role model
ndanga hanga umupolisi w'imihanda kugira ngo mvuge nti reka kuyobya urubyiruko kuko ibyo ukoze bikagaragara hariya ukaza kuyobya abantu utari uwuriwe biyu melodi rero twemere tubyemeranye tunabishyira akadomo muri iyi minsi ibikorwa bya melodi birivugira birahari arakora Bruce Melody arakora amaze igihe kirekire ari bize ari gukora bigaragarira amaso ibi ngibi bitavuze ko adashobotse niyo yaba adashobotse ariko arashoboye ari gukora ibikorwa biravuga indirimbo yakoranye na Bwiza mu gihugu n'abafana batari ba FPL barayicurangika baryohera mu matwi ibyo ni umusaruro w'ibikorwa bye umusore aruririra indege bakamuriza indege niwe muhanzi twabonye mu nama ya RPF mu nama ya nani ni bira bibora babyita gute munyibutse ibi ngibi bya ntuza bya ibi ngibi byo kujya urakoze cyane umuntu ujya muri Rwanda Day twe tuvuga nani Rosine umuntu ujya muri Rwanda Day n'ubwa mbere muri uyu muziki cyangwa muri industry twari tubonye ku rwego rw'igihugu ahantu hari guest mukuru nka His Excellency umuntu ugomba kuganiriza urubyiruko no kurumotiva ari umuhanzi kuba baracyuzize kinyusi ni ibikorwa bye cyo twumvikana cyo tuvuga ukuri bitavuze ko nakuri ibindi bwiza amanyaga dushobora kubivuga ariko sometimes ni byiza n'ibyo bikora tujye tubishima so kubona Bruce Melody adashobora kurira indege avuye Cyangugu avuye za Rubavu yiriwe azunguruka yuriye indege agiye mu Bubiligi ibyo ngibyo ntitube tuvuga ati wawo umutipe arimo gukora ibyo tukabyirengagiza tugategereza ahantu agiye gukotora ngahibaze yavuga ariko hariyo wari utegereje ngo avuge akotore cyangwa avuga ibidahuye muri urwo rurimi mubone kumwanjama none no guceceka kirinda nabyo bibaye bihindutse ikosa muri ntashima ntimushobotse Bruce Melody utumye mvuga ibintu byinshi bitari ngombwa utumye ninjira muri Rusaka kandi iyi kesi ya Rusaka na coach Gahere Nura mugenzi we bajyanye uwo mushenzi mugenzi we agasiga umugore we muri nivo ya kabiri akazamuka mu ya gatatu kujya kurya trisamusha ariko muzi ibintu bibera muri ibi bintu hanyuma ibyo ngibyo niba byo gukora ibyo wowe uravuga ko uri coacha ukocinga urubyiruko ugiye Zanzibar kurongora abana b'abanyarwandakazi warangiza ukazanga ukavuga ubusa ngo uramotiva urubyiruko ibingibi ibi bikorwa by'umwanda nibyo bituma ntemera coach Gahere turi kumwe ibyo ngibyo tubivuyemo inkuru yose nzazizana no hanze ko nzabizana abana navuganye nabo mfite amafoto kira kitu ukuntu abana basazi baragenda bakabikora bageze amafoto bakayampa ndabifite tujye hano tureke gupretendinga gufata izina ngo mwishyire hariya kuri pano mwigaragaze nk'abantu beza kandi mugura ibintu by'umwanda ko kigera rero kwishyura amafaranga amadolari 500 y'abana afata rugo za baraziba ibyo ngibyo nibivuga se ngo nishyuwe nishyurwa nande nishyurwa nande mujye munshije ngo debene yanyishyuye amafaranga debene yanyishyuye amafaranga debene yanyishyuye amafaranga nyishyuye amafaranga y'iki so ariko nawe niba ushobora kumfata muri iyo image my brother ukumva ko ngo dufata ngo mba nishyuwe ngo nkagira management ngo no narishyuwe muyoboka sinamushumikiye muri space hano urabyibagiwe muyoboka sinamushumitse none se ko muyoboka ari umuntu wa debe nuvuga ngo nashumitse abanyishyuye ntiyaje hano nkamuhibye umunsi yaje hano nkabona atangiye gukanja amanwa sinamwesuye umusa rero njyewe icyiza ndakivuga n'ikibi nkakivuga for me nk'umuntu ndabizi uri umuntu w'umuinfluencer kandi umuntu uri mu bantu basobanutse nzi kuri iyi mihanda ninkubwira ko usobanutse ubyumve ko usobanutse uri umuntu abantu bakurikira ndakuzi kuvuga rero kafata umuntu kamwita ukavuga ngo kutiga biragatsindwa ukagaragaza ko Melody yanze kuvuga kuko ngo atari afite icyo abwira abantu ko atazi ururimi hariya my brother uri mu bantu hano nzi batwitinga gake kandi bagatwitinga ibintu bimekinga sense utandukanye nanjye winjiji utangiye kwivictimiza sesha ngo dufata buretse gato so urukumva for me biriya bintu ntabwo agomba kubitwitinga ntabwo Melody ari hariya kugira ngo ajye gutanga interview nta nubwo ari n'umuvugizi wa leta si n'umuvugizi w'umuziki ku buryo ari kugenda hariya nta nubwo iriya interview yari yateguwe ngo yayisuzuguye bariya nta nubwo ari n'abanyamakuru uriya ni umubloga uri aho ngaho n'abapaparazi Melody ntabwo yafokasinze ku gitaramo yaragiye kujya kuri stage nibyo byari byihutirwa ntabwo ari hariya ku buryo noneho mwebwe nk'abantu muri aha ngaha bo mu rugo bari basigaye mu rugo ngo mugende mumugire injiji umuntu ntabwo akigenda muri bizi umuntu agenda muri business class umuntu agenda afite abantu bamugaragiye mu mugizi injiji aba ari kumugira injiji muvuga ko atagenda agiye mu ishuri ntimurarenga ni Kanombe sorry ntabwo turarenga i Kanombe
nanjye kanishyiremo kugira ngo bitaza kugaragara nabi. So rero ibi ngibi bizafata umwanya muremure wo kugira ngo tutangire ku appreciatinga na guhaya ingero z'ibyabaye kuri The Ben. Ntimwigeze mvuga igitaramo cye n'ibyiza yakoreye muri kiriya gitaramo, ntabwo twigeze tubivuga twaraje hano turamwota. Miss Jolly, umukobwa umwe rukumbi ushobora kwigera kuri iriya ushobora kujya kuri yo kujya kuri Oxford akajya gutanga ikiganiro kandi akabikora neza kapeperusha inshi yake. Ntimwigeze mubivuga ngo mutegereje ngo akotore muze mu mwanja mumugire indaya. Ntimushobotse inkunguzi z'ubu n'ubwoko bubi. Ngiyewe mashaka rero n'impamvu n'inkozo karoga space ndavuze mureke tuvuge dutangire kwiga kwa appreciating ibikorwa by'abahagurutse bagakora. Ntituzi gukora, tuzi kunenga. Muraho ariko reka twumve Didimari tugarutse kwa kabakora gafata umuhe ijambo Hussein twihuta. Didima, ntabwo uri buze kunkira Rozi. Gadifa yo hano nshaka kukubwira cyo urumva icyo nshaka kukubwira cyo ku kintu kijyanye n'umuntu wakoresha washatse gukoresha interview Bruce Melody urumva akiyongeraho uburyo ya actinze inshuti arakantu yavuze koko byo nibyo niba umuntu agutunze mikorofone n'uwo mwanya bawo umuhaye akabagashyira kamera urumva ari ibintu bya biri organize urumva uwo muntu nyine impamvu baraho ngaho ibizwe aje gukoresha interview ko nanone ku ruhande rw'itangazamakuru. Itangazamakuru ryakugira injiji bro ryagenda rikagufata rikaguhindanya urumva rikakugira undi muntu uriye wagiye kumukoresha interview urumva yakuba yabanje kumenya Bruce Melody ni muntu ki avuga uruhe rurimi urumva ko yakuba Bruce Melody nawe ntago yakishimira kuva aratavuze ngo nuko ngo yari imbere ya stage wapi urumva ahubwo wenda ibitekerezo byinshi cyane abantu bashaka kumwifotorezaho abantu bagiraho gute we yabuze uko abigenza atanga peace aravuga atabasana hari bidore mufataga peace ariko ururimi rimo kuvuga rwose sindwumva hari nanjye nabuze n'ijambo natoramo ku bantu bazi igifaransa baze kudufasha urumva batubwira uburyo yabubajije ariko ikintu kiwara yari gukora wenda kwa kuri amujama yakomeje no kugenda mukurikira still ashaka kumuvugisha urumva hari yamubwira ko atazi icyo igifaransa cyangwa atarimo kumva ibyo amubwira byo ako kantu kari gukonta cyane ako kantu kari kuba kumvikana kuruta kwibya kwitangazamakuru bro ngenda byibuka crisis ihuye ngo abanyamakuru bagiye kumuganiriza ngo arabyanga man baso itangazo risaba imbabazi itangazamakuru urumva aho ni mu Rwanda bro aho ni mu Rwanda rero gukora akantu kariya hariya sha banumva nyine hari ikintu kiba kiburamo ntago byari kugenda kuriya pe so kuvuga wena ngo nukatize kwidebure hari akavuga ati rwose ntago ndimo kumva ibyo mu kumbwira cyangwa uhindura ururimi ibyo ni ibinaze we yari no gukoresha n'icyongereza akamubwira mu cyongereza ntabimubwiye mu gifaransa pe urumva amubwiye ati koresha icyongereza ibintu uvuga ntago byumva cyangwa amusubiza mu kinyarwanda amubwiye ati we ururimi urimo kuvuga ni uruhe ibyo ngibyo rero none twareba amazina tumaze kubaka aho tumaze kugera ugasanga utuntu tumwe na tumwe duhura natwo dushobora kutubera imbogamizi kandi hari uburyo twakabaye dukemukamo mu buryo buri nk'uko rushuti yavuze ngo buri communication skills sibyo hari uburyo umuntu aguprovoka noneho hari uburyo umuntu aguprovoka yamara kugeraho akakubwira buri kintu cyose yumva ashaka pe wo kamusubiza mu ijambo rimwe kandi akanyurwa Belgium urumva akagusubiza ukamusubiza mu ijambo rimwe kandi akanyurwa ariko nyine utamuhaye umwanya wawe munini hari uburyo wenda ari ku Belgium kugaragara mase wowe ngo ari muri Belgique yagezeyo gukora ikintu none ago ndimbamufasha cyane gato kadusangiye ku ijambo gato amasegonda abiri mbabarira sibyo ni ukuvuga ngo rahita ukomeza it's either mwebwe muri space mubeshya cyangwa se government officials babeshya because official language is in Rwanda ni ikinyarwanda mugende musome kuri Wikipedia no kuri Google ni ikinyarwanda French English ni giswahili none rero mwembwe ba biri ndi kugira ngo tumenye amuntu beshya either if ari niba ari government yacu beshya cyangwa mwebwe muri hano mubeshya twe tuzi neza worldwide ko mu Rwanda ndavugwa indimi enye ikinyarwanda aricyo kibanze igifaransa kigakurikirwaho icyongereza kigakurikirwaho
hakaza igiswahili. So rero mwembwe babiri ari wowe cyangwa Godfather muraza kunsobanurira neza izo ndimi umuntu wazishize hariya biranditse, sibyo? Umuntu ashatse yakubaza mu gifaransa uri umunyarwanda. Okay. Aba imagine ko wabyize ubizi. Okay, listen. Kobaza. Ça va bien. OK, tu vas bien? Je vais bien. Et toi? Tu parles français? Oui, petit petit. OK, attends. Petit petit. Pourquoi petit petit? Ah, parce que j'ai more in English than French. Non, attends. Sasa kama mimi nisema Swahili kidogo kidogo, French kidogo. Bivuze ngo urumwe munjije. No, ndi kubasobanura. Wait a second. Zose ndazizira ku ishuri urese gato. Nawe kankoresha amagambo akoresheje wagiye ku ishuri ntabwo wagiye kwiga. I'm going to go to the house. Rose waramutse neza? Karamutse buraho. Yego, reka mvuge utuntu tubiri ntabwo ntinda. Hari Bruce Melody ufite management ishobora kwicara ikavuga ngo dufite iminota 15 muri konseri. Ni kujya kuri stage, yashira, kavayo, tugataha cyangwa tukajya ahandi. Muri organigram y'umunsi nta kuvugana n'itangazamakuru birimo. Bruce Melody ntafite uburenganzira bwo kwitaba uwabonye wese mu muhanda uzana utumikoro n'udukamera. Ntabwo hari aba yigenga, afite timu ye itegura ibintu. Ibi bitari ku rupapuro rero nta mpamvu yo kugenda. Ntabwo nari kuvuga ngo I don't understand French, ntabwo byanoye ngo kubivuga ngo umuntu w'umunyamakuru ahindure amushyire mu rurimi yumva. Icyo cyari cya mbere. Mwubahe Bruce Melody na timu ye muri rusange ko ifite uburenganzira ko kuvugisha itangazamakuru cyangwa ikabyanga bitewe n'impamvu. Cya kabiri, Rosen. Karame kabakora we. Ari Faransa n'Icyongereza n'Ikinyarwanda, ururimi uzi kwandika neza n'uruhe? Datebwa. Ni ukuvuga ngo umva native language yivanemo kuko ni itegeko. Namakosa nashyiramo mbishaka mfite nk'ubunebwe sinshyire mu tubago, ariko ari byo bintu bigiye kununga zira yellow paper nazibandikira mu Kinyarwanda kabisa kandi mukanyurwa. Ndibaza iyo byaba bihagije. Oze. Ko iyi posti yawe imaze amasaha 4 harawandikaga ngo life na balance kira. Kunabonye mu amakosa nk'ayo umwana wiga P3. Ubundi se P3 njye nayirenzemo, wowe banza umenye ngihe kuyivuga. Warayirenze. Ariko at least ndakomunikating. Banza wowe uri kujya kure. Nge gufata njyewe, mujyane n'ubuzuzi. Reka manza njye nshuti, ndi kudekriva akantu gatoya. Utangiye kujya kwanda batarakubwira. Banza wamaje ukamwumva nshuti yanjye. Tugaruke. Njyewe ngiye no kubiyama rero ndabiyamye njyewe. Nabagabo ndabiyamye. Ugeze muri posti zanjye gute? Ubukiri rwawe nawe utaruzi. Tugende kuri kariya kantu wavuze ngo uwamubwiye kwiga indimi yigira wa danje. Umuntu wa danje bisobanuye iki mu Kinyarwanda? Ngahumva. Uri kumva we ko n'ubu utari wamenya n'ibyo ari byo. Urese ko utavuze ngo no. Shaka ngo usobanure uwa danje bisobanuye iki mu Kinyarwanda? Slang kuri wowe ari ikintu zisobanuye kuri wowe. No. Don't take everything literally. No. Don't fit in literally. Everything has a meaning. Nikujya kuri Roseni wabwiye umuntu kwiga indimi. Aramwangira. Nubwo wavuze ngo uramu kobwa ari hot, we wajya kuzana fire extinguisher. Yego. Afitiyo. Oya buretse bavuze ngo uramu kobwa ari hot, we wajya kuzana fire extinguisher. Oya ntabwo ari ibyo. Biratandukanye. Yes, uwa danje rero bifite ikintu bisobanuye ku bantu batwe communicating ana mugenzi. Kimbwira nta kibazo. Bacyo cyo. Umuntu wa danje ni umuntu winakoreka. Ukubyumva? Umuntu wa danje ni umuntu biterwa na pasine n'ahantu ushaka kugana, ariko hariya twashaka kuvuga umuntu w'indakoreka. Twamubwiye gufata amakayi agafata makorine akiga igifaransa famiye semana akiga dare rugo nk'uko natwe twabyize, arangiza yigira uwa danje. Roze wakwiririye
kareka Melody. Uranzise njyewe utangiye kungirira impuhwe njyewe ntazigira. Oya, uranzi. Nuko ibyo musaba kwiga ko mbona sawa. Nyine uranzi uzu kuntu mbaye uranzi. Niririye mu bijyanye n'iki? Oya, mu byindimi. Oya, no no tugendane neza. Njyewe mbonye kuri kamera n'amane rw'umusubiza. Wande banduka kamera birananira. Ndi kureba ibyo wandika. No njye ndate na as long as njyewe mbibahereza mukabisoma uko nguko biri ntabwo ndi nka Melody babaza bati Bruce Melody bimeze biti ngo pi none ko atavuze ngo tujore ibyo yavuze kandi tukaba twemera ko afite team ushobora kumwemerera kuvuga cyangwa kutavuga ahubwo ari team ari we bose nyine ni tu ni ewe ni 50 aja ni 150 am sinibuka Rose mm. Kumera kuri umukristu ibintu byo gusesereza byaje bite no nime muri kutuma mbyina ibintu bihindwa biba binini kutigabira gatsindwa na great grandfathers bawe bose babyemera kutigabira gatsindwa ariko yuwaniya wowe uri hano kujya kwishuri no kwiga ni ibintu biri bitandukanye wowe uri hano ushaka kugira ngo unyumvishe ukuntu kutiga ari ibintu byiza sibyo ugashaka kunyumvisha ndavuga ko Melody afite uburenganzira bwo kudasubiza itangaza none se iriya peace sign yatanze iriya peace sign niyo mba ndi Bruce Melody muri kiragiye nari kwerekana time kwa kundi berekana time ugakoza akabako k'ibumoso nta time ihari iriya peace yashizeho isobanuye iki muri communication mutipe yicisha bugufi yasuhuje arikomereza yagomba kwerekana ko nta gihe yari mu kiziro gerageza kuvuga anyways nakomeje kuburana cyane reka nandi bavuge kutigarira gatsinzi ukunda Bruce Melody kandi ni byiza gukunda abantu bakora courage Bruce Melody si mukunda kabisa ubwo nawe ategetswe ku no mwana w'entertaining asindimo sinigize nanajyamo imiziki yenda yibyina nkuko ni yaragadinye byina nta bindi bintu by'urukundo rundi nta sita afite mu mutima wanjye special yo kuvuga ngo iki no is just another man mukutumi urumva no ni byiza urani public figure uramukundana namwemera Crash.